Yesu ashimwe, reka ngusuhuze nkwifurize amahoro y'Imana, umugisha w'Imana, kurindwa n'Imana. Ndagusuhuje aho uherereye hose, ndasuhuza abari mu Rwanda, ndabasuhuje umugisha w'Imana ubabeho, abari muri Uganda umugisha w'Imana nubabonekeho, hari inshuti zacu zidukurikirana ziri mu Burundi, ndabasuhuje umugisha w'Imana nukubeho, hari abadukurikirana bari Zambia, bari Malawi, bari Mozambique, bari Afrika y'Epfo, barahari benshi Afrika yose. Imana ibaha umugisha. Hari abantu badukurikira uri muri Amerika, hari abadukurikira bari mu Buraya, hari abari muri Canada, Australia, ahantu uherereye hose mu ngune enye zose z'isi, Imana y'amahoro iguha umugisha. Ngusuhuje mu izina rya Yesu Kristo, umwami w'amahoro. Hari abantu benshi bakunda ibyo dukora kandi bakunda gukurikirana ijambo ry'Imana. Ikintu cya mbere nshima Imana nuko hari abantu Imana ihaye umugisha, Imana igiriye neza, Imana itabaye kandi batabariye mu ijambo ryayo muri iyi saha yo kubohoka. Twagiye tuganiramo byinshi mu isaha yo kubohoka, tukaganira byinshi, abantu babonye ukuboko kwiza kw'Imana, twagiye tubona ineza y'Imana. Hari umuntu uherutse kumbwira ati amasengesho twasenze narizeye, nari maranye uburwayi igihe kinini, amezi 5, yari amaze igihe kingana n'amezi 5 afite umutwe umubabaza, umutwe umurya, aranyandikira bisanzwe kuri WhatsApp, arambwira ati nsengera, ampamagara kuri WhatsApp, umusengera Imana. Ndamubwira nti Uwiteka Nyiringabo Imana araza kugukiza kandi araza kukubohora. Arambwira ati mukozi w'Imana, uyu mutwe nkumaranye igihe kinini. Ndamubwira nti izera Imana, ibidashobokera abantu ku Mana birashoboka. Hari ibintu byananiye abantu ariko Imana yacu iracyabikora. Hari abantu bazi ko Imana yananiwe cyangwa yashaje, ariko ndagira ngo nkubwire iki kintu, mukristo usenga, muntu w'Imana, uko waba umeze uko ariko kose, Imana yacu iracyari y'Imana, iracyari y'Imana, iracyari ya yindi, imwe twasenze, imwe twamenye, imwe yaremye ijuru n'isi, imwe yahanitse ikirere ikarema iyi si ikayibamba nta mufasha. Iyo ngiyo iracyari y'Imana. Umva iyi Imana nkubwira iracyari ya yindi yakamije inyanja itukura. Haleluya! Iracyari y'Imana yakamije inyanja itukura ikayicamo kabiri, Abayisiraheli bakambuka. Haleluya! Bakambuka nko ku butaka, bagatambuka bakagenda. Iyo yakamije inyanja niyo ndimo nkubwira none ahangaha. Iracyari y'Imana ndimo nkubwira, yagendanye n'Abayisiraheli ikabatungira mu butayu, ikabaha amanu, ikabaheramo amazi, inyota ntiyabishe, inzara ntiyabishe, ngo ndetse ngo ntibigeze babura n'imyambaro yo kwambara. Haleluya! Iyi Mana ndayikunda yo kabyara. Iracyari y'Imana, zonima shando wiribirifa, iracyari y'Imana. Iyo niyo nje kukubwira. Ndamubwira ngo izere, dusenga Imana. Ariko ndashima Imana, ndaherutse kunyandikira arambwira ati y'Imana irakora ibintu imaze kunkorera. Ati ubundi ntabwo namaraga icyumweru umutwe utari kumbabaza, ariko ubu ngubu maze ibyumweru 2 ntumva uburwayi bw'umutwe. Reka nkubwire, izera Imana, kwizera kurarema. Ijambo wumvishije ry'Imana ntukarisiga aho ngaho, jya uryizera, uryakire, urigenderemo. Nta kiguzi bigusaba, biragusaba kuryizera gusa. Imana ishimwe, bigusaba kubyizera gusa. Ijambo rivuye mu kanwa k'umuhanuzi w'Imana ryizere, ryakire. Ndagira ngo nkubwire ikintu, burya icyo Imana ivuze kingana n'iki ikoze. Haleluya! Imana ishimwe cyane, kingana n'iki ikoze. Mfite ubuhamya bw'abantu benshi nagiye mbona dusengana Imana barizera, kandi bizereye mu ijambo ryo kubohoka, bizereye mu ijambo ryo kubohoka, bizereye mu isaha yo kubohoka, barizera, Imana ibakorera ibitangaza. Rero ndashaka kubona nawe wizera Imana. Niba wizeye ndibyo ndimo mvugana nawe, manuka muri comment wandike muti Imana niringiye ijambo ryawe, niringiye ijambo ryawe. Haleluya! Umva nkubwire, ni kenshi wiringiye abantu ntibagira icyo bakumarira, ni kenshi wiringiye imiryango ntiyagira icyo kumarira, wagize inshuti uraziringira ntizagira icyo zikumarira, ni wagize abavandimwe bakomeye urabiringira ntibagira icyo bakumarira, wamenyanye n'abayobozi bakomeye ntibagira
icyo bakumarira. Ariko none ahangaha iringira ijambo ry'Imana, wiringire Yesu wabambwe, wizera amagambo ava mu kanwa k'abahanuzi b'Imana. Ndabizi neza ko Imana iri bugutunguza umucyo wayo, iragutunguza igitangaza cyayo. Wakira igitangaza mu izina rya Yesu. Haleluya. Ndashaka kuvugana nawe. Ntabwo nzi situwasiyo urimo none ahangaha, ariko iyo waba urimo none aha, uko yaba imeze kose, waba urwaye, uko waba urwaye uko ariko kose, izera imbaraga z'Imana ziracyabohora, izera imbaraga z'Imana ziracyakiza. Birashoboka ko waba unkurikiye urwaye amaguru, Yesu arayakiza. Ayo maguru nashaka abe yarabyimbye utabasha kugenda, Yesu akiza amaguru. Waba unkurikiye urwaye kanseri, Yesu akiza kanseri, arayikiza. Ntihagire umuntu ukubeshya, Yesu akiza kanseri. Abaganga bananiwe, abaganga byabananiye, byabashobeye, bakubwira ngo genda utegereze gupfa, Yesu araza mu kanya gatoya agategeka. Icyo nkundira Yesu, iyo avuze ngo nibibe, haleluya, biraba. In the name of Jesus, biraba mu izina rya Yesu, biraba. Yesu yategetse biraba. Imana itugirire neza. Ni Imana ikora, ni Imana ihindura amateka. Waba urwaye kanseri, waba urwaye diyabete, waba ubuzima waba uri mu bwari bwo bwose, izera Imana iracyabasha gukora. Reka nkubwire ikintu gishobora gutuma Imana itagutabara, ni ubuzima burimo icyaha. Iyo ubaye mu buzima bufite icyaha, Imana ntigutabara. Ariko niba uzi ko ngo ubaye mu buzima bwizera Imana, ugendana n'Imana, uri mu murongo Imana igushakamo, ndakubwiza ukuri ko Imana yampamagaye, Imana iragutabara. Ni ukuri Imana irakurengera, Imana iraguhagurutsa, Imana iraguhindurira amateka. Wowe tandukana n'icyaha, jya kure y'ibyaha, jya kure y'ibyaha, uva aho ibyaha bibera, uhave, ugende, uhunge, ube imbere y'Imana, ubane n'Imana. Wikundira umutima wawe kukujyana bugufi bw'ibyaha, wikundira umutima wawe kukujyana mu nshuti zitari nziza. Haleluya. Ba mu bihe ubane n'Imana, usenga Imana, ukiranukira Imana, uturize Imana. Imana iraza gukora ibikomeye mu izina rya Yesu. So uyu munsi rero nje kukubwira iki? Imana y'amahoro ishimwe cyane. Uyu munsi nje guhanurira ubuzima bwawe. Uyu munsi nzanye ubuhanuzi bukomeye. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Nzanye ubuhanuzi bukomeye ku buzima bwawe ubw'ukwezi kwa kabiri. Ubu buhanuzi ni ubuhanuzi buri busohore mu kwezi kwa kabiri. Tukikwinjiramo birasohora ku buzima bwawe. Tukinjira muri uko kwezi kwa kabiri, haleluya, birasohora ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Ibi ngibi ndimo ndavuga ntabwo ari ukugutera murare, oya, ndimo ndakubwira ibintu biri bube, ndakubwira iby'Imana iri bukore, ndakubwira iby'Imana iri bureme. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Ndakubwira iby'Imana iri bureme. Reka tubanze dusome ijambo ry'Imana. Ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice 11, turasoma n'umurongo waho, turasoma duhereye ku murongo waho wa 40. Ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice 11, turasoma umurongo waho wa 40. Haravuga ngo Yesu aramubwira ati, sinakubwiye nti niwizera, Imana ishimwe cyane, uri bubone ubwiza bw'Imana. Nuko bakuraho igitare. Yesu arararama aravuga ati, Data ndagushimye kuko unyumvisize. Ubwanjye narinzi yuko unyumva iteka, ariko mbivugiye kubw'abantu bangose ngo bizere yuko ari wowe wantumye. Amaze kuvuga ibyo, arangurura ijwi rirenga ati, Lazaro, haleluya, sohoka. Wari upfuye arasohoka, azingazingiwe mu myenda amaguru n'amaboko, n'igitambaro gipfutse mu maso he. Yesu arababwira ati, nimumuhambure, mumureke agende. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Labinifo shando wiribirifa, izina ry'Uwiteka nirishimwe. Iri jambo ry'Imana riravuze hano ngo Yesu arababwira ati, sinakubwiye. Yabibwiraga nde? Yabibwiraga Marita na Mariya. Yari yabanje kubwira Marita, aramubwira ati, ntabwo musaza wawe yapfuye, ahubwo musaza wawe arasinziriye. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Yesu
yavugaga aya magambo ayavuga kuri Lazaro wari umaze iminsi yarapfuye. Lazaro yari amaze iminsi yarapfuye. Lazaro amajije gupfa baramuhamba, bamajije kumuhamba birarangira, barira bararira, abataha barataha, ariko bazi yuko byarangiye. Umva nkubwire, ni Imana itabura uko igenza, na nyuma ya zeri irakora, na nyuma ya zeri Imana irakora, na nyuma nta bimenyetso ubona. Ndashaka kubwira, ni Imana igikora, igakora nta bimenyetso, igakora nta nzira ureba, igakora nta gacu ureba, igakora nta gacu, nta bimenyetso, nta nzira. Iyi irakora. Ni Imana igize igatabara umuntu wayo bitayisabye kumena urugi. Haleluya. Bitayisabye kumena urugi, igize igakora. Imana ishimwe cyane. Yo igize igakora nta bimenyetso. Ahangaha kwa Lazaro rero nta bimenyetso byari bihari, ntabyo. Ibimenyetso byagaragaraga byari uko hapfuye umuntu, baramushyingura, amagambo aba menshi, baravuga. Ariko igihe kigeze, Yesu ashimwe cyane, Yesu ngo yiyumvamo, haleluya, ko akwiriye, haleluya, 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 ngo yiyumvamo ko akwiriye. Imana y'amahoro itugirire neza kuza kwa Lazaro. Ngo abigishwa baramubwira bati, mwigisha, ko utagiye yakiri muzima, none yarapfuye, aho abantu uraza kubakira. Haleluya. Yesu ntabwo atewe ubwoba n'ibiri iwawe. Yesu ntatewe ubwoba n'ibiri ku buzima bwawe. Yesu ntatewe ubwoba n'ikibazo umaranye imyaka. Icyo ntikimuteye ubwoba, never. Icyo ntabwo kimuteye ubwoba, my dear. Yesu ntabwo atewe ubwoba n'icyo kibazo cyawe. Yesu ntabwo atewe ubwoba n'ibyo bikugoye. Oya, ibyo ntibimuteye ubwoba, ibyo ntibimukanga. Imana ishimwe cyane. Arababwira ati tugende. Ngo ahageze abantu baramureba bati dorere, yatinye kuza akiri muzima, none abonye apfuye araza. Imana itugirire neza. Ariko umurongo ngendereye n'uyu wa 40, ngo arababwira ati sinakubwiye ngo niwizera uri bubone ubwiza bw'Imana. Haleluya. Nanjye nakubwiye ngo niwizera uraza kubona ubwiza bw'Imana. Umva wowe unkurikiye, niwizera uraza kubona ubwiza bw'Imana, niwizera uraza kubona gukomera kw'Imana, niwizera uraza kubona imirimo y'Imana, niwizera uraza kubona ukuboko kw'Imana, niwizera uraza kubona mu maso h'Imana. Imana ishimwe cyane. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Haleluya. Ngo Marita mushiki w'uwapfuye, ngo yari amaze kubwira Yesu, aramubwira ngo databuja none aranuka kuko amaze iminsi napfuye. Imana y'amahoro itugirire neza. Umva ariko mushiki w'uwapfuye aratinyuka akavuga ngo aranuka. Abantu bajya batureba bakabona ko tunuka, bakaturebera mu buzima turimo, bakatureba ntibari bakwiye kutubwira ayo magambo, ariko bajya batinyuka bakabivuga. Marita mushiki w'uwapfuye aratinyuka arabivuga, aravuga ngo databuja none aranuka kuko amaze iminsi napfuye. Imana y'amahoro itugirire neza. Yesu ntabwo akangwa n'ibyo byawe binuka. Yesu ntakangwa n'ubwo bukene bwawe bunuka. Yesu ntakangwa n'ayo madeni yawe anuka. Yesu ntakangwa n'ubwo bushomeri bwawe umaranye imyaka bunuka. Yesu ntakangwa n'uko ubukwe bwawe bupfuye inshuro 5 6. Oya, ibyo ntibimukanga. Yesu aracyahari kugira ngo agukorere ubukwe. Yesu aracyahari kugira ngo agukorere mariage nziza. Haleluya. Mu mudugudu babirebe, muri karitsiye aho utuye babirebe, bavuge bati wati nibiki bibaye kwa Ntuza wa mukobwa, uriya si wa wundi wa mukobwa, none se yakoresheje ubukwe se byagenze bite, binyuze mu zihe nzira? Yesu ajya acunga abantu bahuze akagukorera igitangaza. Nawe rero Yesu agukorera igitangaza, acunga abantu bahuze, akuremera icyumutse mu izina rya Yesu. Haleluya. Ngo arangije, ngo nuko bakuraho igitare, Yesu arararama aravuga ati data ndagushimiye kuko unyumvise. Ubwanjye nari nzi yuko unyumva iteka, ariko mbivugiye kubw'abantu bangose ngo bizere ko ari wowe wantumye. Amaze kuvuga ibyo arangura ijwi rirenga, haleluya, ati Lazaro sohoka. Imana y'amahoro ishimwe cyane.
nawe araguhamagara mama, araguhamagara wa mukobwa we, araguhamagara wa musore we. Yesu araguhamagaye, sohoka muri icyo gituro, sohoka muri ubwo buzima, sohoka muri ayo madeni, sohoka muri ubwo buzima bupfuye, sohoka. Yesu araguhamagara, Yesu araguhamagara, Yesu akuyita, araguhamagara, arimo araguhamagara, sohoka muri ubwo buzima bupfuye, sohoka muri ubwo buzima bw'agahinda, sohokamo. Yesu araguhamagara. Uwari upfuye arasohoka azingazingiwe mu myenda, amaguru n'amaboko, n'igitambaro gipfutse mu maso he. Yesu arababwira ati nimumuhambure mumureke agende. Yesu aravuze ngo genda. Imigozi imaze igihe iguhambiriye Yesu ayigukuyeho. Imigozi imaze igihe ihambiriye amaboko yawe Yesu ayigukuyeho. Imigozi imaze igihe ihambiriye amaguru yawe Yesu ayigukuyeho. Genda. Imana ishimwe cyane. Ubuhanuzi Imana impaye kukubwira rero bw'uku kwezi kwa kabiri buravuga ngo ukwezi kwa kabiri tukikwinjiramo abantu basenze Imana y'amahoro yambwiye ngo ije kubamara umubabaro. Nabonye abantu bakingurirwa imiryango, mbona abantu umugisha wabo ugaragara. Hari abantu bamaze igihe bafungiraniwe inyuma y'inzugi, habonaga abantu bakomaze igihe bakomanga ariko barabuze umuntu ubakingurira. Uwiteka Nyiringabo Imana yambwiye ngo ukwezi kwa kabiri aje gukingurira abantu imiryango mu izina rya Yesu. Wari umaze igihe kinini uri inyuma y'urugi rufunze, ariko Uwiteka ukwezi kwa kabiri hari urugi agukinguriye. Nabonye abantu benshi, barimo abasore nabonye Uwiteka akingurira imiryango, barimo abamama nabonye Uwiteka akingurira imiryango, barimo abagabo nabonye Uwiteka akingurira imiryango, barimo abakobwa nabonye Uwiteka akingurira imiryango. Bamaze igihe inyuma y'urugi rukinze. Umaze igihe inyuma y'urugi rukinze, ariko Uwiteka Nyiringabo mu kwezi kwa kabiri hari abantu akinguriye urugi. Ibi muzabirebesha amaso yanyu, nubyizera bizaba ku buzima bwawe. Reka nkubwire ijambo ry'Imana, iyo uryizeye, uko ubyizeye, iyo urihaye agaciro riguhesha agaciro, iyo urisuzuguye riragusuzuguza. Reka nkubwire ibintu utazakora, ntukabice amazi. Byizere ubyakire, si wowe uzabikora, ni Yesu uzabikora, umwami w'abami. Ntabwo mfite isoni zo kubikubwira, njye ndi umuhanuzi w'Imana. Ni Yesu uzabikora, ntabwo ari njye uzabikora. Ni Yesu uzabiguha, si njye uzabiguha. Ahari nari kugira ubwoba iyo aba ari njye nzabiguha, ariko ni Yesu uzabiguha. Haleluya. Njye guhanura n'ukwanjye, gukora n'uko Imana, kwizera n'ukwawe. Imana ishimwe cyane. Kwezi kwa kabiri mugiye kubona umunezero w'abana b'Imana. Uwiteka agiye kugaruka ku bantu be, yongera abamara umubabaro. Agiye kubahembura kandi abahembuza ubuntu bwe, kandi abahembuza ukuboko kwe gukomeye, kuko ari Imana ishobora byose. Agiye kubahembura kandi abahembuza ubuntu bwe, kandi mugiye kubona ineza y'Imana no kugirirwa neza n'Imana. Icya gatatu, Uwiteka Nyiringabo Imana asimbukije abantu. Nabonaga ari nk'uruzi runini, wenda narwita nka Yorodani, ariko ni runini cyane. Nabonaga abantu boga, habona bamwe baragwamo, nkabona abandi ntibaharenga, ariko numva ijwi rimbwira ngo abasenze Imana, urwo ruzi rw'ibigeragezo bigiye n'intambara n'amakuba bigiye kuza mu kwezi kwa kabiri, Uwiteka azarwambutsa bamwizera. Hari abantu banambye ku Uwiteka, baragumya barasenga, bafunga insengero, ariko bo bagumana Uwiteka mu mitima yabo. Baragumya bazera Imana, baragumya baba bugufi bw'Imana, ntibatatira igihango, ntibava ku ndahiro bagiranye na Yesu. Abo bantu Uwiteka agiye kubasimbutsa. Abo bantu Uwiteka agiye kubasimbutsa. Abo bantu Uwiteka agiye kubasohora mu kigoyi cy'umugoyi, abakuremo, abarobe. Nkuko bavana ifi mu nyanja bayirobye, niko Uwiteka agiye kukuroba, akakuvana mu makuba, akakuvana mu miraba. Uwiteka agiye kukuvanayo. Nabirebesheje amaso yanjye. Ndagira ngo nkubwire ngo izere, Uwiteka aje gukora ibikomeye.
ndasoje rero, Imana y'amahoro ibampera umugisha, Imana y'amahoro ibagirire neza, ukuboko kwiza kw'Imana nikuboneke ku buzima bw'umuntu uwo ari we wese. Ibi bintu bisohore ku buzima bwawe, kwezi kwa kabiri kuba ukwezi ko guseka, kuba ukwezi ko kunezerwa, kuba ukwezi ko kwishima, kuba ukwezi k'ubutsinzi, kuba ukwezi kw'impinduka, kuba ukwezi kw'amahoro n'umunezero mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Reka dusenge. Data, ndagushima kuri Imana igira neza, ndagushima kuri Imana irema, ndagushima kuri Imana izura, uri Imana ivuga bikaba, uri Imana itegeka bigakomera. Hirya yawe nta yindi Mana, ko wari uri kera na n'uyu munsi niko ukiri, ko wakoraga ibikomeye na n'uyu munsi niko ukibikora. Ndasengera ubuzima bw'uyu muntu wari unkurikiye, muremera ubuhamya bushya, mutegekera umugisha kuba ku buzima bwe mu izina rya Yesu. Mana, muvane ahantu yari amaze igihe ari inyuma y'urugi rufunze. Mana, aba bantu bakingurira imiryango. Urakoze kubikoze, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Hanyuma mugisha w'Imana nubabeho, imbaraga n'imbabazi z'Imana biboneke ku buzima bwawe. Uwiteka kwishimire rwose, kandi Uwiteka kurebe neza, kuboko kwiza kw'Imana kuboneke ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Ineza y'Imana ikubeho, kugirirwa neza n'Imana bikomeze kukomaho ibihe byose mu izina rya Yesu. Shalom, shalom. Yesu akugirire neza.